Uyu mudamu wawe ari ibintu namuboneye akazi. Akazi bwoko ki? Gateye ubwoba, wongera uvuga gateye ubwoba. Ubwo akazi gateye ubwoba kaba ari kumujyanira mu Ubu bagiye kuzana ibintu by'amadolari, ama VIP, amakoca. Uyu mudamu wanjye Ababonye akazi. Uyu mudamu wanjye kwamamariza udukingirizo. Ntabwo asamara, ntabwo asamara. Aho ngaho ni sawa. Umva. Aho ngaho ni sawa. Mpise mbona ko ufite ubwenge. Umudamu wawe umutekerezaho, ntabwo ari agukingirizo, nagera ngo murebe ko ahita. Bimeze bite? Turindaringa ibijya guhaguruka. Oya rwose, wumva utuje, umugore ni uwawe. Ubu ngubu byamaze kurangira. Nugera muri Canada uzamwandikisha mu ndangamimerere. Wumva umeze neza, wumva utuje. Nanjye uzagurisha sawa sawa niba itangiye guhaguruka. Ubwo reka nkureke, uramvugisha nugera Canada. Eh? Ninde ugiye Canada? Tuza, ibyo bapfu birirwa n'abapfumu. Ubu umugore wawe amaze kuba Umuyapani. Se ndetse ubu ngubu uri guseka iki? Mbere reka nkubwire, ubu ntegereje ku kijyanye no gucunga imitungo. Somaliya yahize imyaka 4. Somaliya? Eh. Nawe warahize se? Eh, mu Bushinwa. Inka yanjye. 2, uri kumva? 6. Eh, iki gihugu cya Libiya 1.5. Ibi byose byari ugucunga umutekano. Imyaka yose ari mu ishuri? Eh, ndi kwiga gucunga umutungo muri mfitanye amakontara n'abantu benshi cyane bagiye bampa ama City Tower ngo nyacunge. City Tower iyi ngiyi hano muri Kigali se? Eh, iriya. Eh, hari n'iyo bita Plast nacunze mu Bubiligi. Plast yo mu Bubiligi. Eh. Ndayumva. Eh, mu mujyi witwa Are you sure, Emmanuel? Taito. Ah, Taito. Taito, eh. Ah, I know. Abakire Taito. benshi Ndayumva. Abakire benshi baranyigiye, baranyizera. Burasa no mu inzu yawe n'umupangayi no kuyihomora akantu kangana gutya arayikoresha. Niyo mpamvu nakwizeye. Urumva? Abandi bose bari barananiye bose. Barasigaga. Buriya rero aho ugiye kujya mu cyo gihugu? Si muri Canada se? Ni muri Canada. Noneho muri kino gihe uzajya Canada, nari kuzengurutsa ibihugu. Ariko iyo umuntu afite udufaranga nyine. Ariko bose ndashaka ko uzanjyana hanze, nkaza ukangurira ikiraya nkana ikiraya cy'umuzungu. Cy'ikizungu? Kirahari, ntugire ikibazo. Cy'ikizungu nkaki. Erega wowe uri inshuti yanjye, urabizi ntacyo nakwima. Nzakigushakira kimeze neza Maze no kabisa. kumenya Icyongereza. Nacyo urakizi se? Buriya amaze kukimenya. Za je t'aime, za zose. Je t'aime ni Icyongereza? Ni iki? Je t'aime ni Igifaransa. Igifaransa, nibyo. Urashaka ikizajya kivuga Igifaransa cyangwa ikivuga Icyongereza? Cyane cyane Icyongereza. Icyongereza. Icyongereza avuga ngo "I love you". Ndaza ndagupenda ndivangemo. Byose. Icyongereza narakizi cyane. Ku kijyanye n'urupangu, ifite metero zingahe? Inzu yanjye. Kuva hariya ugera hariya ni metero 40. Kuva hariya ugera hariya hirya. 25. Uratanga caution, uratanga caution. Inzu ni iyanjye. Harya? Narayiyubakiye. Nibyo. Caution ni iyi. Nari nibagiwe, nari nshatse kuvuga umushahara, nta kuntu washyirira nk'ahantu ka expending. Usanga mwongeza umushahara se? Kasi nyine utwo dufaranga nitwo mba nyine two kugira ngo nifashishe. Ariko se utwo dufaranga ushaka uradushaka uzi gahunda ihari yo kunindira kino gipangu? Nawe ntabwo wamuheza? Oya. Ntabwo nayaguhereza. Mbere yo kunyaka rero avance, reka maze nkubwire ibyo nkeneye. Oh my God. Uzankorera. Ya, nta kibazo se. Turi kujyana nsutsu rero. Ngiye gusubira i Burayi. I Burayi? Hehe, muri Canada. Za Canada. Rero iki gipangu nicyo gipangu nkunda mu bipangu byanjye byose mfite hano mu Rwanda. Bitsutsu, ndashaka ko uzafatira inzu neza. Ibyo rwose ibyo. Ukayicunga nk'iyawe. Ntuzabitinde. Kandi izaguhemba neza. Cyane. Nzagushimisha. Ndetse nunafata neza, nkabona ko ibintu byawe byose uri kubicunga n'iki Umutekano. neza, bifite umutekano. Nzakugira gute? Nzakuha inzu yo kuzaba Erega hari n'igihe wakaza n'umugore wawe nurongora. Urakoze cyane. Ufite gahunda yo kurongora se ubundi? Cyane. Hari n'igihe wazaza ugasanga izi nzu zawe narazisenye, nubakishijemo etaje. Etaje se? Oya, ituzu kwiyemera, nta bushobozi ufite bwo kubaka etaje. Ni agaciro ko kugira ngo wumve ko nyine nawe Ko uzabicunga neza. ibitekerezo. Nibyo. Erega n'ubundi bitusoge ndagukunda. Ndagukunda no kutabizi. Sibyo? Ariko iyi mitungo yanjye, iyi nzu zose uri kubona hano, mbashaka uzifate neza Oya. uko nazisize, ariko nzazisanga. Oya rwose, wumva. Mwiriwe neza. What? Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing? Uriya mukobwa se? Ubonye aba muri nakodesha muri ayo mazu yawe. Nzajyana hanze akambera umugore, mufata neza, akarya ku mitungo yanjye. Humura rero, ufite buriya mfite, niyo mpamvu reka nakubwira ngo ngende mukomeze mu bintu byose. Ndetse Eh, hano bitoroshye. Ndagutomora. Kiriya cyana wakibonye? Ndakurabura. Wakibonye ariko? Urajya kumva Ufite umugabo se? Eh? Ufite umugabo? Uriya ni umugabo. Arangira bate? Wihumura we, nakubwiye ngo ufite ibintu byose. Akabona neza uburyo ujya kumugeza. Ngiwe humura, uri kumva? Urabona ndamuzi, ariko nubwo mbozi, urumva hari ikintu kishaka, hari ikivuye mu nda, hari igishaka gusubiramo. Ushaka iki se? Hari ikintu uri ugomba gushyiramo. Ushaka iki? Eh. Usomye se? Ngiwe 50,000. Ntabwo bufite. 10,000, 20, 30, 40, 50. 60. Kongera 10 se? Wavuze 50 wowe. 70. Si kugenda wongera tsutsu. Izi mpamvu ze ari ukujya kumuzana kuvugana nawe. 70, ubwo ni amadolari 50. Sibyo? Tsutsu se, ntacyo nakwiba. 100. Tsutsu, amafaranga ndayafite, urabizi. Sinaguye akazi. Uranyizera? Yakunzanira umwana, ibindi ubimbaze. 200. We nushaka kuvuga miliyoni, amafaranga ndayafite. Ndayafite, kiriya cyo cy'amafaranga afite. We, reka nkwereke rero. Kora umuti. Sibyo, uretse wicaye hano, uri kumva? Ntuhave, uri kubyumva? Ndi kubyumva. Na porojegite. Izina ry'Imana, uriya mafaranga. Uceceka. I don't want peace. I want problems always. Cyangwa reka uretse. Ewe. Ntabwo bufite. Wowe bite? Ih, Bite byawe? Ni byiza cyane. Ko turi kutukura tutwomeka wiyutsa. Goya da, ntabwo ari ikijyanye uretse ko ni njyewe n'ubundi njyewe si ubizi ko ari njye kizigenza muri uru rugo se? Mba ngera ndeba ibintu byose aho wumva nkubwira mumeze neza ariko. Ni sawa, nta kibazo. Umva rero, mudamu wawe ndamushaka gatoya. Ariko nshaka Mushakira iki? Oya, kumbura ariko. Eh? Oya, baza bagukora wirukanka wiruza mushakira iki? Umva rero nkwereke. Uyu mudamu wawe hari ibintu namuboneye akazi. Akazi bwoko ki? Gateye ubwoba, wongera ngo gateye ubwoba. Ubwo akazi gateye ubwoba kaba ari kumujyanira mu Ubu bagiye kuzana ibintu by'amadolari, ama VIP, amakoca. Ababonye akazi. Uyu mudamu wawe agiye kwamamariza udukingirizo. Ntabwo asamara, ntabwo asamara na. Aho ni sawa. Umva. Aho ni sawa, mpise mbona ko ufite ubwenge. Umudamu wawe umutekerezaho, ntabwo aragukingiriza, nagera ku mugore we kwahita. Okay, sawa, aho Agiye kwamamaza amavuta meza, yambwiye ngo mushakire umukobwa mwiza. Ndavuga ati rero na madamu Uyu mugore wanjye afite n'uruhu rwiza, ntabwo byakorana rwose. Byakorana kubera ko ari n'inzobe. Uyu urabona ko Witegereje ahantu hose afite uruhu ahantu rwiza. hose ni sawa. Uri kumva rero, ubu rero nyuma y'icyo ngicyo cy'amavuta, uri kumva, agiye kuba mu minsi. Messi kandi itanga amafaranga. Cyane. Uyu nguyu mu minsi mike araba agenda mu ki muri barabasi. Basanga imodoka igerete. Ni imodoka ifite imirizo inyuma, ifite pare-chocs imbere, uri kumva, ifite na calendrier. Wowe ibyo ntacyo bitwaye, ikibazo se uyu. Oya, mugira inama. Uri kumva? Eh, mugira inama. Rero ndagira ngavugane bose. Oya, mujyana mumugira inama wowe, uko azitwara kandi azitwara neza atsinde. We, none se sibyo muri We, amafaranga ni iya mbere. Kandi ikindi, nawe ukomeze umugire inama. Kuva harimo amavuta yo kwisiga ntacyo. Unansengera mbona akazi. Oya, we. Wejya guhumura. Wagatinye neza, nta kibazo. Sibyo? Wifotoze neza amavuta asiga, nta kibazo. Wese yigire. Misusu noneho ntazaza bakataraza ntawe, nta kuntu akwagitera imbere y'urugo, hari ibyo aricyo dukorera. Pfa kubuzana amadolari ukazana ngo niba ari amapawundi, niba amadolari. Ah, so waje? Eh, nta. Karibu, sister. Bose rero. Uyu rero niwe nakubwiraga ku bintu bijyanye na Miss Rwanda, urumva? Uriya wabiyoboraga kidi yavuyeho, reka ubu hasigaye hari ubu witwa Dar es Salaam. Uyu landlord. Eh, si ubizi ko ari we landlord? Umaze ino nzu. Barenzi. Eh, urabizi? Ubarusha, ni uyu nguyu rero. Yeah. Ni umukire cyane, amadolari, amayero, amaportugali, Byose. amaguju. Byose birahari. Byose yaba abifite. What? Wowe n'amaguju. Eh, aba amaguju akoreshwa muri Taliyani. Ntabwo ubizi? Eh, amaguju yose arayaruta. Abyarazi. Aruta amayero, ayaruta amayapani, amaritiriti, amarita, yose. Ibyo rero yose arayafite, yayaguha. Yayama. Bavugane rero, Dar es Salaam. Urageze? Uyu rero niwe nashakaga akagushyiramo. Hey. Eh, ayigushyiremo. This is kugeramo ntabwo uziyamamaze neza. Muri Miss Rwanda. Eh, aragushyira Cyane. muri Miss Cyane Rwanda. rwose. Abantu Eh, bagufi nkanjye. arayigushyiramo umunota ku munota rwose, abantu babona. Iyo ushyigikiwe nta kintu kidakorwa. Eh. Byose bigenda neza. Cyane ni ukuba ushyigikiwe, nta kintu. Tayari, njyewe nta kibazo, Kandi urabona nifuzaga kuba rwose- Miss Rwanda. Kandi ni ikintu kigukanga, kandi ubwo utayizi, niyo mpamvu nagutoranyije, ugomba kugitsindira. Oya, ndayitsinda. None uvugana rero yewe, kambe nkurikirana ibyo. Nibyo. Bamubwira. Urayishimira se? Cyane rwose. Urayishimira? Yego. Uri tayari ko nyigushyiramo? Birenze, birenze. Ariko se ninyo uri kuvuga ko wagumye uncangacanga utanari gusobanukirwa? Ntabwo nagucanze, njyewe nakubwiye ko nyigushyiramo Miss Rwanda. Okay. Ntabwo Miss Rwanda uyizi se? Ndayibona. Urayizi, urayisobanukiwe? Cyane. Sibyo? Ndabona nasobanutse wowe. Ariko Sasa ntabwo bavuga ngo iyo bavuga iki? Bavuga ba Miss Rwanda, ese bavuga ngo ndayigushyiramo? Ndayigushyiramo. None se kubera ko uba uri umwe, Miss niyo mpamvu nkubwiye ko nyigushyiramo. Nibyo. Wabyumvise Byari noneho? byanshanze. Reka twarize kuba hanze. Wabaye hanze N'ikinyarwanda cyane se? Niho mbana n'ubu ngubu kimwe muri Canada, bakanada no mu diaspora. Njyewe nza mu Rwanda nje gukora akazi, karangira ngasubira hehe? Muri Canada. Okay, nta Siko kibazo. bimeze. Eh, Kandi niwitwara neza, uranyumva neza? Ndakumva rwose amatwi Cyangwa yose. mvuge icyongereza kugira ngo unyumve neza? Nayakuruye. Niba unyumva neza, niwitwara neza, nzakujyana na hehe? Muri Canada, kujya gupiganirwa nyampinga wa diaspora. Uri Ndishimye. kubyumva? Ariko so, Oh no, Baba! ugiye kujya kwitegura. Numara kwitegura, ubwo ngubwo urambwira tugiye gute. Ushyire utuntu ku murongo. Ufite ivarisi nziza? Nayo ifite. Sasa iyi myenda nshaka iyi ngiyi, ariko iyo numva nshaka, njyewe ndashaka byibuza tubona ngo iyi njyana igera byose, kuko tugiye guhera hehe? Tugiye guhera muri Canada. Niho nshaka kugira ngo dutangirire, kuko ngiye mfite na flight nyuma y'amasaha 5 tugomba gufata igihe. Wari ubizi se? Oya. Ngiye kugukatisha tike, nawe genda witegure mu isaha imwe. Andi masaha yose asigaye 4 uraza ku kibuga cy'indege muri checking. Niba kuducekinga tugende, kandi wa musheri wawe ntugire icyo umubwira. Reka reka, ntabwo nabimubwira. Kunyumva, genda wambare neza. Navuga ko wambare igeze hehe? Ah. Aho. Voilà. Twagiye hehe? Muri Canada. Iminota 30. Ndaba mugezeho. Wungezeho. Ndaba mugezeho. Kiravuga. What? A few moments later. Yewe. Basi bana, uzarinde bosi agiye Canada, kandi uzamutunganyirize muri byose, uzamube hafi, ajye anyohereza ku madolari. Amen. Yewe bosi, urabona byarenze ubu ni umudesipora nk'uko nabikubwira. Ni ibisanzwe. Sasa uko gahunda imeze ni iyi nzu uri kubona harimo buri kimwe cyose. Intebe, Intebe, televiziyo, ibintu byose. Radiyo, Oh my abashaka God. gukora ivi n'ivi, ibitanda birahari. Yego, ibyiza birahari. Byose. Birapakiye. N'amashuka, n'amakuvureri, n'igikoni, n'amasahani azajya ajya gute? Bazajya bakorera. Iyi ngiyi ni kujya uyikodesha gute? Nka apartema. Apartema. Kwa kuntu uvuga ngo umuntu angaje gukodesha, urabona ngo ni 100,000, oya, iza ikodesha ibihumbi magana angahe? 300. 300. 300. Ahubwo nzagenda neza mu 300. Kandi ntabwo ari ku kwezi. 301. Si ku kwezi. 300 ni umwana, ariko banywa iminsi 2, iminsi 3, iminsi 4, turwasa. Tukamenya ko turi abasirimu. Niko bimeze, nakwizeye rero. Mu gihugu Uzacungire. munyizera. Uzacungize neza. Ndakwemera nawe. Rero buriya rero Bite? Aba ngaba Waje. uyu nguyu n'ikindi gihe ibintu byose bizagenda. I want problems always. Ikibazo k'imizere ni ubuki? Uyu nguyu rwose ibintu byose. Ese wimukora ngo Minisi. Urashize none. None zama aya komisiyo. Ubu twagiye. Mugende. Turagiye inzu uko nakubwiye. Wowe humura, wowe wicanga n'ikintu mu bwonko. Ni gutyo. Wowe nta kibazo kabisa. Tutu rero bari ku bindi. Iyo tugiye gufata indege, dufite indege ya saa ngapi? Ese Saa mwitwa? 5. Nairobi. Nairobi. Yego, Nairobi. Bari ku bindi. Gusa nseze. Yego. Sawa. Yego. Noneho kandi rwose Imana ikurinde. Ako Reka njyane. reka nkwereke. Reka njyane. Nkwereke ibintu, reka nkwereke ibintu bizima. Ntabwo nagusezera gutya. Ujye mu erega buriya. Ndagukunda. Bye bye bye. Ndagukunda. Bye. None se ko n'umugabo muse? Ujye munzera rwose, ujye munzera, ujye munzera mbere rwose mujye kubona vuba. Reka ingabo, rekera aho, rekera. Subize ko ibintu byose ari ibifaranga. Imana ikomeze kurinde. Yego. Bye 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 bye. Jesus! Basi uzagira ibihe byiza kandi turabukunda cyane. Ujya nawe mukoresha. Byagenda bite? Nawe rero ibintu byawe no gute kuvuga amagambo utazi ibintu byabaye. Ariko nayibonye umugore wanjye bamujyanye. Ntabwo byiza, wowe jya ubanza uvuge nawe unambaze. Umbwira rero. Mugiye kuyibamo imyaka 2. Ngo? Imyaka 2 mutishyura. Kubera kuzihe mpamvu? Guhera ejo gusinyura hanyuma ujya birangira ese niyo uri muzi Uriya ni nyir'inzu. Niwe nyir'inzu. Madamu rero rwawe. Niyo mpamvu mfite iriya inzu igira iri. Ntabwo ndi kumusakuriza kuriya. Buriya ibaze nawe, ibaze uko rwari ubu rero yaravuga nyiri madamu ikijyanye na kariya kantu mwakoze ka robine ngo ari mwebwe mukikoreshereje. Aravuze ati ngwino nagakoresheje ngaho 10,000, agiye kumuha 100,000. Noneho twakize. Agiye kumuha 100,000 Nuko bimeze. byo kumushimira. Ibi byose byakozwe nawe. Uzi amafaranga nawe anyohereza amafaranga menshi, kandi byose n'igihe uba wabiteye nga rero. Noneho Agiye kumuhereza amafaranga agiye ubu bagiye kuzana inoti. Nifite ufite n'ubukene. Nifite ubukire, igiye kurabizi. Hano bazi ko ntajya. Buriya nta kibazo, ntugire ikibazo, ntugire impungenge. N'ubu madamu wahise wamuhaye urufunguzo, baraza. Nta kibazo rero. Ngiye mbonye afite ibanga njya ngurira ni. We ntacyo, ugiye uhumura, ugiye umutuzo. Zenguruka rero duhurire inyuma nkwereke akantu dukora duhindure byataka. Ngwino banguka. Uragira uti ni inoti. Yego, ni inoto. We humura. Ubukene. Ibyo abapfumu biribwa n'abapfumu. Ikibuga cy'indege mwahageze, none mwamaze kwicaramo, yahagurutse, bimeze bite? Turindaringa ibigiye guhaguruka. Oya rwose wumva utuje, umugore n'uwawe, ubu ngubu byamaze kurangira. Nugera muri Canada uzamwandikisha mu ndangamimerere, wumva umeze neza, wumva utuje. Nanjye uzagurisha sawa sawa niba itangiye guhaguruka. Ubwo reka nkureke, uramvugisha nugera Canada. Jesus! Eh? Ninde ugiye Canada? Tuza, ibyo bapfu birirwa n'abapfumu. Ubu umugore wawe amaze kuba Umuyapani.